Kazungu Denis cyangwa Suisse Kazungu Denis ibye biratangaje kabisa. Nyumvira noneho mu rukiko ibyo arimo avugwaho. Kazungu rero yaburanye uyu munsi. Mu gutungurana yabwiye urukiko ko ashaka kwicuza. Kazungu Denis uregwa ibyaha birimo ubwicanyi buturutse ku bushake, yemerera urukiko ibyaha byo kwica abantu barenga icumi biganjemo abakobwa. Avuga ko yabitewe no kuba bamwe mu bakobwa baryamanaga baramwanduje sida, asaba ko yaburanira mu muhezo kugira ngo ibyo ashinjwa bitanyura mu itangazamakuru ngo biyo by'isosiyete nyarwanda. Yemera ko rwose ngo ari ibyaha bikaze, ati bigeze hanze mu isosiyete nyarwanda rwose byayiyobya pe. Kazungu Denis rero nabaga nyine akakurikiranwaho ubwicanyi buturutse ku bushake, iyicarubozo, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, guhisha umurambo w'undi muntu, gukoresha ibikangisho n'itwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu, gusoma ku mwanzuro w'ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo biteganyijwe ku itariki ya 26 Nzeri uyu mwaka saa cyenda. Uyu Kazungu Denis rero ubushinjacyaha bwa bwamusabiye gufungwa by'agateganyo iminsi 30 kubera ibyaha biremereye akurikiranyweho. Ese ugira ngo mbivuze byose mwagira ubundi baba ko ari ibyaha icumi ubushinjacyaha bukurikiranyeho, ariko kereka niba wenda iperereza ritazerekana ibindi byaha ko ejo hari ibitangazamakuru birimo n'amaradiyo numvaga rwose bivuga ko yemera cyangwa se yaniyemere ko noneho hari n'abantu yatekaga abantu ngo hari abakobwa niba ari babiri yatetse, uranyumvira? Ariko mu gihe ibyo ari gukurikiranwaho byo, kuko nababwiraga ni ubwicanyi buturutse ku bushake, iyicarubozo, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, guhisha umurambo w'undi muntu, gukoresha ibikangisho n'itwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu. Akurikiyeho kandi ubujura bukoresheje ibiboko, icyaha cyo konona inyubako utari nyirayo, inyandiko mpimbano ndetse no kugera mu buryo butemewe ku makuru abitswe muri mudasobwa. Ibyaha byose Kazungu wakubwira ko abyemera, nkuko nababwiye abako icyabimutera uko abakobwa bamwe muri bo ngo bamwanduje sida. Ngibyo rero ibya Kazungu, ariko uburyo bamagana amategeko. Ni amategeko kuko ibaza ko atigiye kukavuga ati rwose ngiye ndashaka ko mburana nibereye mu muhezo kugira ngo ibyo nakoze hatagira umuntu ubyumva. Kazungu ni umunyambayeri, ni umunyabwenge pe, hato atazumvwa nyine bakumva ubunyamaswa bwe. Ariko nabwo wabugana urukiko rwo rushishoza rukareba busanze ni ko yaburana mu muhezo kugira ngo nibyo bintu tukomeza kubyumva. Ariko twarakabyumvise tukamenya bazamuhana gute, tukamenya rwo bunyamaswa bwe, tukamenya n'uburyo abantu bikagira nabo bisigira isomo nyine, kuko ibyo ntabwo byumvikana pe. Ibaze biriya byaha icumi byose rero n'ibindi bivugwa bitavugwamo hano muri biriya ubushinjacyaha burimo mukurikiranaho, bivugwa ko ashobora, nuvuga ngo ashobora ko aracuruzaga imibiri yabari abantu cyangwa se ibice by'imibiri yabari abantu, ni ibivugwa ntabwo dufite gihamya. Bikavugwa ko hari abo yatetse byo jo nuvuga abo ngo barakobwa yatetse akabacanira mu isafuriya wapi, ibyo bintu biteye ubwoba. Ubwo Kazungu nyine reka turebe icyo ubucabanza buzakora. Nubwo arimo aburana ifungwa n'ifungurwa akaba asaba no kuburana mu muhezo, nyamara twebwe abaturage bari batwemereye ko bazamuzana akaburanira ahabereye icyaha. Reka twizere ko bazamuzana wenda igihe ibimenyetso byose biza byakusanyijwe, noho yagiye kuburana ibyaha aregwa mu mizi yabyo atabana ifungwa n'ifungurwa. Bitabaye ibyo rwose baba baradupfunyikiye cyangwa se baratubeshye cyangwa se bamugani ibyaha aregwa bikaba ari ibintu bitagera muri rubanda kuko ruhanda rwahamuka. Mu bushishozi ubucamanza buzareba uko byagenda. Ariko ubushinjacyaha bunasaba ko
Kazungu atasubira muri sosiyete nyarwanda kubera nyine ibyo byaha biremereye aregwa kuko byahungabanya abantu busaba ko rwose bishobotse atakongera gusubira muri sosiyete nyarwanda kandi biranumvikana ibyo byose bivugwa guteka abantu kwica abantu byabicaga mu buryo bunyuranye ni ibintu bikabije bikabije ikindi rwose nuko ababashe kumucika hari cyakindi ariwe cyuko gukangisha abantu cyane cyane bamucisha ashaka kwica ko umunsi yabafashe azabarimbura n'imiryango yabo kazungu rafite n'imvugo zitari nziza pe ibya kazungu turakomeza tubakurikirana rero ko urumva ko bigeze ahantu tuzaza kumenya ubutabera mu by'ukuri umuntu nkuriya buramuhanisha iki Nzemana evoteze nk'isanzwe ku Note TV Rwanda online mabo babwiye nk'inkuru ya kazungu kugira ngo nyine twebwe Note TV Rwanda online tuba dushaka ko tugira umuntu ufite ubuzima ufite impagarike ubuzima ufite icyanga ubuzima buzira imibunda no kuburyo umuntu abaho anezerewe yishimye aha rero izi nkuru tubabwira no kugira ngo namwe murebe inama mwakora muri nizi bakobwa ngirwa mujya mu ngo z'abahungu wagize imana uhora na kazungu ariko je burusha kuzahora urya kumera nkawe mwitonde izo sura ya buri kanya wa mugani aya mu bigenze gakeya kabisa baho mu buzima ubona bukuryoheye butari ubuzima kugenda wirirwa ubunda mu bahungu kugera nubwo ushobora no kubatana kwica gutyo ubwo se kwanga wamuteje da ukabavara n'ibyo birwara ukabana gira n'izindi ngaruka nyine tuza uzabona uwawe igihe nikigera simbabujije guteretana ariko nanone bikore mu buryo nyabwo reka nigarukire ku bantu mushaka kwamamaza ni 0721261916 hagati aho ngaho tubafitiye abasaza bavuga imisango mu bukwe impeshyi murabona no guyenda irangira yo kukwe buracyari kugira mu kwa 12 niko kugira mu kwa 2 hubo cyane cyane ku bakatolika kubera ko iyo binjiye mu gisibo nibwo gusezerana bisa nabihagaze ariko ubundi birakomeza tubafitiye aba MC tubafitiye abazi kuvuga amazina y'inka tubafitiye orchestre abakobwa basohora umugeni cyangwa se abadamu basohora umugeni dufite itorero ribabyinira dufite amasare ahantu henshi hanyuranye muri uru Rwanda icyo tutsabona kuduhamagara tukakurangira kandi ni ku biciro abantu biri hasi kabisa samasare gusa tubafitiye n'amajardin muvuze ko muri Kigali ndetse amajaride batangiye kuvuga ngo ahantu hari amahema batangiye kugira gute kugenda bayahagarika ariko twebwe aho dufite amahema aho ari n'ahantu hari si ahantu utava ngo gukora ubukwe ejo bundi dudasiraje bahagaze ngo bakoza uko ahantu butemewe twe dufite ahantu haba hizewe amajaride dufite n'amajaride afite ibyangombwa yagiye no muri RDB afite ibyangombwa byose nk'urugero muri Sweet Garden mu Busanza aho dufite ibyangombwa byose Sweet Garden tukaba tunafite njya mbibabwira ibyumba byiza ushobora kuruhukiramo kumva amahumbezi mu mutuzo wuje umutekano bafitemo serivisi za bar inzoga z'amoko yose ibinyobwa rwose bitandukanye igikoni cyo ndakigutuye n'ushaka gufungura neza gana muri Sweet Garden ushaka samake nziza ushaka inkoko nziza ushaka brochette z'amoko yose igiti ushaka kabenzi ushaka muri brochette ushaka zingaro nziza ushaka imishyishyi ushaka indimi inyama zose kandi wazibona atari muri Sweet Garden kazungu ntadukange cyangwa se ngo akomeze aturangaze reka tukomeze twishakire ubuzima buryoshye ubuzima bufite icyanga abantu mwifuza kandi nanone amazu akodeshwa amaparitema inzu zigurishwa cyangwa ushaka kugura inzu ibibanza byose tuguhuza n'ababifite izo zose serivisi Note TV Rwanda online ibagezaho 0721261916 ubundi byose turabigukorera 5 kwa 5 wibyirana ariko nanone kora subscribe like and share turabakunda cyane cyane ariko rivuga ngo
ni cyane umve ko ari cyane. Nawe dufashe ukore subscribe, like and share. Ciao ciao.